je mu ngingo yacu ya kabiri ngo twe twabikubwiye tugiye kuganira ku nama inteko rusange y'umuryango w'abibumbye ni inteko igiye kuba ku nshura ya 74 guhera ku munsi w'ejo hari inama zitandukanye zagiye ziba zibanziriza ariko ku byibanze bigomba kwigirwamo harimo ubufatanye bw'ibihugu byose kugira ngo habeho uko ibihugu byarandura ubukene hariho ikibazo cy'indagurika ry'ikirere gikomeje kubera ikibazo isi yose ese gituruka hehe ndetse bazanaganira no ku burezi bugenewe umwana utuye isi cyangwa se umuntu wese utuye isi ushaka uburezi bunoze ibyo rero byose tugiye kubireba ariko tunareba ese iyi nteko rusange ni muri rusange iba igamije iki ese ibivugiwe hariya kuko ni ibintu bigira icyo bihindura mu buzima isi iba ibayemo turi kumwe na Mushimiyimana Emmanuel ni umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda ari mu karere ka Huye birumvikana ni naho ishami rijyanye no kwigisha ibijyanye na politike mpuzamahanga riherereye tubahaye ikaze mwaramutseho turimo turaganira kuri inama y'inteko rusange ya Loni ariko se muri rusange nk'umwarimu nk'inararibonye mu bijyanye na politike mpuzamahanga iyi nama ubundi iba bigenze bite biba byatewe n'iki kuko hategurwa inama ku ngingo runaka inama ni ibintu bisanzwe muri UN cyangwa umuryango mpuzamahanga 1945 kuva icyo gihe rero inama zitandukanye zaba iz'umutekano ubukungu cyangwa ibijyanye n'uburezi n'ibindi twabonye wenda nk'ingingo ziganirwaho kuri iyi nshuro nari nzikomojeho ariko si yo hatoranywa ingingo runaka ronikavuga ngo tuziga kuri izi ngingo ni umwanya mwiza abakuru b'ibihugu benshi n'abaza guverinoma babahuriye hamwe gutoranya ingingo nuko ari ibibazo biba bikomereye isi muri icyo gihe cyangwa se nuko ari wenda ibyo wabona mu cyerekezo cy'isi ego icya mbere inama iba kubera hari ibibazo bikomereye isi cyane bishobora guteza ibibazo ku isi muri iyi nama mu rwego rw'inama ibyahinduka ry'ibidukikije bitewe n'ubushyuhe bwiyongera ku isi bitewe no gusenyuka ko izisi izuba ryinshi byongera ubushyuhe ku isi hari ibibazo rero byagiye biteza cyane bibangamiye isi abantu muri rusange n'ibimera n'ibindi binyabuzima muri rusange kuko izuba rigumye kwiyongera ubuzima bwagenda bugabanyuka ku isi abantu bagasonza amapfa agatera cyangwa se hakabaho impinduka zikomeye z'ubuzima ku isi nicyo rero kiraje inshinga abayobozi b'isi n'abayobozi b'ibihugu muri rusange mu bijyanye no gukemura icyo kibazo nyamukuru ariko se kuba bahisemo ibidukikije wenda n'ubuvuzi sintekereza ko atari icyo kibazo cyari gikomeye ku bwawe urabona byari bikwiye kuko ukurikije intambara ziri muri Syria mu burengerazuba bw'isi muri Afrika ikibazo cya Ebola ikibazo cy'imitwe yitwaje intwaro urabona ariyo ngingo ari kabaye yiga ubu ngubu cyangwa hari uburyo bitoramo wenda turebeye ku nyungu z'akarere cyangwa z'ibihugu ushobora kuvuga ngo ntabwo ari byo bya mbere byihutirwaga kuko nk'umuntu wenda ni urugero uri muri Centrafrica cyangwa Somalia cyangwa intambara cyangwa se ibindi bibazo by'umutekano ibyumva ntacyo byaba bimubwiye muri make ariko ku isi hose urebeye hamwe ku isi ukuntu ikirere kirimo guhinduka imvura ntigwira igihe ibirere bigahinduka cyane umwuka duhume oxygene ukagenda ugira ibindi bitotsi biwangiza nko mu bihugu cyane cyane bifite inganda nk'Ubushinwa na Amerika n'ahandi ubona ko ari ikibazo gikomereye isi ariko nk'uko twavuganye umuntu uri Syria ntabona ikibazo cyagiteranije umuryango mpuzamahanga arabona wenda uwo muryango wakemura ikibazo cy'intambara kurusha gukemura ikibazo cy'ibidukikije nk'uko wabivugaga n'ubuvuzi Roni umuryango w'abibumbye ukunze kunengwa n'abantu batari bake imikorere yawo
kwihutisha wenda nk'igisubizo kiba gikenewe ahantu hari ikibazo runaka, ukabona ko harimo kuzarira cyane abanyarwanda bo baranabizi cyane Roni cyangwa se n'umuryango mpuzamahanga ufite amateka atari meza muri kino gihugu, ariko n'ahandi nuko. Ese bitandukana n'iyi nteko rusange, iyi nama ibivugirwamo bigira umusaruro wako kandi cyangwa se wihuse ku kibazo kiba gihari, cyangwa nyine bya bindi bya Roni dukunze kumva ko n'ubundi ni ukuvuga ibintu bikazaherera mu biganiro? Oya, ntago ari bimwe bya bindi bya Roni nk'uko tubivuga, ibyo byinshi byagiye bifatwa kandi bikubahirizwa. Gusa nk'ikibazo cyabaye ku Rwanda ndetse n'ibindi bihugu bya Afurika bitera imbere muri rusange, bitera imbere inyungu zabyo usanga zidaharanirwa cyane n'ibihugu bikomeye, kandi ibyo bihugu bikomeye ku biyobora isi. Naga urugero wenda nko ku mwanzuro umwe n'umwe wo kurengera bashobora ngo gutema amashyamba, kandi amashyamba twe niyo ducana. Ariko ntibadufashe n'urugero gushaka igisimbura inkwi dutema muri ayo mashyamba. Haramutse rero habaye kubahiriza inyungu cyane z'ibihugu bitera imbere, banakwihutisha gufasha ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere guhangana n'icyo kibazo cy'ihinduka ry'ikirere, cyane ko ibo banagiteje cyane cyane kubera inganda zabo zasenye ibindi bidukikije ku isi byohereza ibyuka bibi mu kirere. Ibihugu rero bigitera imbere usanga inyungu zabyo bidaharanirwa cyane, kandi ijwi ryabyo aba ari ritoya. Ariko muri rusange nsoreje kuri icyo kibazo wabajije, muri make inama nk'iriya igira umumaro kuko havamo politiki mpuzamahanga cyangwa se umurongo mpuzamahanga uzagenderwaho mu myaka iri imbere cyangwa n'uyu mwaka dutangiye. Igihe inama ibaye hakurikiraho za politiki, kandi si abayobozi gusa babayitabiye, hari n'abacuruzi n'ibyo bita societe civile cyangwa se abikorera ku giti cyabo. Abo bose bagenda bashyiraho ingamba zikomeye zo guhindura imyitwarire y'abari mu isi, mu guhindura ihinduka ry'ikirere. N'urugero natwe nko mu bihugu bigiteye imbere hari byinshi dusabwa: gutera ibiti, kubungabunga ibidukikije, kugabanya ibyuka bisohoka mu nganda nk'imodoka zishaje. Mujya mwumva nk'abayobozi ba traffic police batimo gutwara imodoka zisohora ibyuka byinshi zishaje. Ibyo byose ni ukugira ngo habungabungwe ubuzima bw'isi. Iyo nama rero ifite akamaro cyane, kuko nta nama itagira akamaro, cyane cyane yari inama mpuzamahanga. Hari ibintu bivamo by'ingirakamaro kandi bigira impact. Ariko wenda Emmanuel, hari ikintu tujya twumva tunabona n'abayobozi bamwe wenda banabigarukaho. Hari umwanya uhabwa abayobozi bakageza ku nteko rusange ya Roni, ngira ngo n'uyu munsi nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda araza kugeza ijambo ku bitabiriye inama. Ariko nanone hari ikintu cyagiye kivugwa n'abayobozi mu myaka ishize, cyane cyane abayobozi ba Afurika, ngo twajyaga tucyumvana cyane nyakugendera Robert Mugabe wahoze ayobora Zimbabwe, agaragaza ko guhora baza nk'abayobozi bahagarara ibihugu muri Afurika, guhora baza muri iriya nteko rusange ya Roni bakavuga za disikuru rwose bikarangirira aho ngaho, byari bimubabaje cyangwa se bimuhangayikishije. Ijambo rivuzwe na buri mukuru w'igihugu hariya hari cyo wenda rimara, ngo wenda ntago ikoranabuhanga rikomeje kutwemerera kuganira, ngo wenda buriya Emmanuel Mushimimana turi kumwe ku murongo wa telefone. Mu kanya twakubazaga ese kuba hari abakuru b'ibihugu na za guverinoma bahabwa umwanya, bagahabwa umwanya wo kugira icyo bageza ku bandi bateraniye aho ngaho n'isi muri rusange, hari abakunze kubigaragaza nk'aho abakuru b'ibihugu bya Afurika rwose bavuga ibintu ariko bigaca mu gutwi kumwe bigasohoka, cyangwa se ntibyitabweho. Buri jambo rivugiwe hari n'umukuru w'igihugu cyangwa se n'umukuru wa guverinoma rihabwa agaciro kamwe? Nibyo twavugaga, buri mukuru w'igihugu cyangwa umukuru wa guverinoma aba afite politike yihariye bitewe n'aho ashaka kugeza igihugu n'ibyo ashaka gukemura.
Ibyo rero natangiragaho mvuga politiki ya Zimbabwe cyane cyane kuri nyakwigendera Robert Mugabe itandukanye cyane na politiki ya nyakubahwa Paul Kagame perezida w'u Rwanda mu bijyanye na politiki mpuzamahanga no gukemura ibibazo bijyanye na climate change cyangwa se ibindi bitandukanye. Noneho tugarutse kuri ibyo rero umuperezida yageze hariya mu nama rusange kugira ngo wabibumbye yerekana ikibazo kuba cyumva n'uko igihugu cye kicyumva n'uburyo ikibazo kigomba gukemuka. U Rwanda rero nk'uko bishimirwa kandi bizwi cyane rwagize rwashyize imbaraga cyane mu kongera gutera amashyamba nyuma y'intambara na jenoside yakorewe abatutsi igihumbi magana cyenda mirongo itanu na kane biba bizwi ko amashyamba menshi yari yarasigaye kubera impunzi zagiye zihunga hagati mu gihugu nibita intanajisipesoni cyangwa se n'ibindi bibazo by'amashyamba byagiyeho. U Rwanda rero rwateye amashyamba cyane menshi ku buryo bavuga ko kabare y'amashyamba yiyongereye cyane yega ko yiyongereye hejuru ya mirongo itanu ku ijana byose mu n'ibihe byatwara imigezi yo muri za mirongo icyenda na kane mirongo icyenda na gatanu. Politiki rero y'u Rwanda n'ubundi ijyanye n'ibyo twita green house mu kuvuga guteza imbere ibidukikije kandi n'ibyo numva uko bizakomeza. Mu Rwanda rero ibyo dutegereje nk'uko na nyakubahwa Paul Kagame abivuga mu irenga wenda ni ukuganisha igihugu kuri tekinoloji igabanya ibyuka bibi bijya mu kirere wenda harimo no guteza imbere uburyo hashingurwa inkwi n'ubundi buryo bwo gucana nka za gaze n'ibindi. Ariko buri gihugu cyose kigira sitarateji cyangwa se ingamba zo kugera ku bikenewe ku isi. Ibyo bikenewe rero nibyo u Rwanda tuzakomeza gushyira imbere kandi nibyo twizeye kuko tekinoloji cyangwa politiki y'u Rwanda ntabwo ari iyo kuvuga ngo tugende natwe duhangane nk'uko bumvise byabayeho muri Brazil bavuga bati Amazon irahiye ntabwo dukeneye abadufasha mu kuzimya Amazon cyangwa rinini cyane ku isi kandi rifite runini ku isi. U Rwanda rero ni muri gahunda nziza yo kugendera hamwe n'ibindi bihugu kuko aba ari ikibazo rusange kandi ntabwo igihugu kimwe cyakemura icyo kibazo yari ikibazo rusange. Gusa nk'uko wabivugaga birumvikana ijwi ry'ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere cyane cyane ibihugu bya Afurika usanga ijwi ryabyo rikiri hasi. Ariko nanone nkakeka yuko politiki nziza mpuzamahanga nanone atari ukuvuga ngo ubwo ijwi ryacu riri hasi reka twigendere cyangwa se duhangane n'ibihugu bikomeye ku isi biterwa nanone n'icyo ushaka kugeraho. Ibyo politiki yo guhangana ntabwo niyo ya mbere y'ibanze aho kumvikana no kuganira nabo no kugira ngo nawe ahubwo ugerageze ku byo twakwita maximization mu cyongereza cyangwa se kugerageza kubyaza umusaruro ubwo buryo bubonetse kugira ngo n'ibyo bihugu cyangwa se n'abikorera n'abacuruzi n'abandi babashe gushora imari muri tekinoloji nshya igezweho ku isi kandi itabangamiye ikirere mu gukora imodoka zidakoresha amayesansi mu gukoresha za gaze nabivuze. Ibyo byose nkeka ko u Rwanda ruba rubireba kandi tumaze kugira abashoramari benshi mu Rwanda kandi kubera ubuyobozi bwiza bwa nyakubahwa Paul Kagame mu kuzana abashoramari kandi bakoresha tekinoloji cyashya nziza itabangamiye ikirere nk'uko nabivugaga kandi n'abaturage bacu bagatera imbere bakaba gucana inkwi nabyo byangiza ikirere. Reka tugushimire cyane. Akaba ari rero bwana Mushimiyimana Emmanuel ni umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda twavuganaga aherereye mu karere ka Huye ahari nyine n'ishami rya kaminuza ryigisha y'u Rwanda ryigisha ibijyanye na politike mpuzamahanga yakoze cyane kugira ngo duhaye ubusesenguzi
burambuye kandi kwa mugani bwumvikana ijwi y'igihugu gikomeye ntago rya kumvikana wenda nk'ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere ariko iyo uvuze ikintu cy'ingenzi cyanze bikunze baracyumva uko wabungana kose umva rero none nko ku Rwanda rw'u Rwanda Perezida Kagame nta washidikanya ko ijwi rye cyangwa se ni nahageze na babandi twita ko bakomeye baba maso aho batereka tutega amatwi tubanze twumveho reka twumve hato tutabikerenza kandi tuzi ko ari umuntu uri mu murongo muzima ngayo nguko inteko rero rusange y'umuryango w'abibumbye ikaba rero nyine uyu munsi nkuko twakomeje kubwira Perezida Kagame araza kugeza ijambo kubitabire nyine inteko rusange twibutsa ko irimo iganira cyangwa se ingingo rusange no guhuriza hamwe imbaraga mu kurandura ubukene akaba kandi guteza imbere ireme ry'uburezi ndetse no kubungabunga ikirere ni ku nshuro 74 igiye kuba ni nayo rero dusoreje ikiganiro cyacu dushimira abantu bose banye natwe bona urakoze cyane nanjye ndagushimiye dushimira abatumirwa bacu dushimira abadukurikiye dushimira buri wese wakurikiye iki kiganiro n'abadufashije kugira ngo iki kiganiro kigende neza bakomeze kugira ibihe byiza.